Mais aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Nukuza ukareba gusa ugahita wigendera. Uri kumbeshya. Ntabwo uzi ukuntu hasa ni heza. Oya, uri kumbeshya. Naherutse ukundana na wa mushuti wanjye kandi rwambwira ko ari we mukundana. Bo burya twayibanye kera, ntabwo twakundaga, ko ari ukuganira bisanzwe, nta bintu bya danger bindi, ariko uri akana keza. Ni ubwa mbere mbonye umunyeshuri aba yitonana, ubundi ubwitonzi bwawe nibwo bukuranga. Tugende rero ndakwereke. Oya, mwese niko muba muvuga abahungu. Ariko ntabirenze rega, nawe ni umwana mwiza. Ubundi mba numva abanyeshuri mwaza mukandira nkajyana n'abafasha kwa kundi uri ku ishuri nk'inzara ikwishe, uzi kandi basanga natetse ka cyayi cyangwa mukanaruhuka, nta bintu bya danger. Wabyemeye se? Tugende, ni hano hirya. Huh? Tugende hano hirya, wabyemeye? Ariko sha, mushiki wanjye niwe uri kumutereta umubuza kwiga. Mushiki wawe? Niyo mpamvu asiga abo wa nyuma. Uyu ninde? Uyu ni musaza wanjye. Sasa wawe? Are you playing? What type of playing is this? Kuri hano. Ubwo nje. Nibwo uje? Waje nakubonye, nakubwiye gute? Sinakubwiye iyo nda uzayitware kuri uriya muntu yayiguteye? Ubwo sister wambabariye ko. Mu rugo bakurungitse kuza kwiga, ubu ubaye hano iwanjye. None wishinze abagabo bagutera amada yabatwarire nyine. Sister wambabariye kuko nawe. Nta by'imbabazi, nta rwongera bakwinjira muri uru rupangu, genda ku waguteye iyo nda. Ariko ubundi niko ndamubwira ngo kwiga ni byiza, ajya kwiga ku ishuri. Bayi ubwo kwiga ni byiza, ajya kwiga ku ishuri. Ibyo mwavugaga byose nabyumvaga. Wabyumva? Urashaka kumujyana muri ghetto ngo ibiki n'ibiki. Wabyumva, ariko nta birenze birimo. Ghetto niwe umwigishiriza se? Uri mwarimu wese? Ntabwo. Waba uri mwarimu wese umwigishiriza muri ghetto? Banyitwa inshuti ya bose. Nta kindi ndi buvugane nawe. Yanze kukwemera, genda nyine uwayiguteye aba ari we azabigufashamo. Bakurungitse kwiga none ku ishuri baranakwirukanye, iyo nda uyizanye hano. Mbabara basi. Nta by'imbabazi bihari, we genda ku muntu waguteye iyo nda. Nta nubwo uri bwinjire mu rupangu. Basi iminsi 2 gusa. Iminsi 2 y'iki? Iyo minsi igenda uyimarane n'uwaguteye iyo nda. Iminsi 2. Dore wishinze abagabo aho kujya kwiga baguteye inda none urazanye hano. Inshuti ya bose. Abanyeshuri bose barabamaze, nicyo Oya, bisobanuye. ndi inshuti yabo, hari ukuntu nyine baza bakansaba amazi ko nturiye ikigo. Uyu nguyu ni mushiki wanjye. Oya, nawe ntukatubwire ibyo ngibyo, no mushuti wawe mubikize. Reka ngo mufotere ifoto y'ikizibiti. Si muri Y'igiki? kumwe ahangaha. Ifoto ikizibiti? Ahubwo mwegerane neza mbafotora agafoto. Ko gupostinga? Yego, RIB nizayipostinga. Ese sister, ni ibiki burimo n'abahungu? Bro, mbabarira ni ukuri. Uzabyemera rero uriya muhungu ngo mukundane tumufungishije? Genda ku wayiguteye, yijyane, ntawe nshaka hano. Ubwo koko si tuvukana. Genda nyine ububwire ababyeyi bakohereje kuza hano ngo uze kwiga, urangije wishinga abagabo. Nga basi ngirira. Ubu se ndajya mu rugo. Bahamagare nyine ubabwire. Ntabwo nabavugira. Ese ko bakohereje hano kugira ngo uze kuba hano wige? None iyo nda urayimaze iki hano? Wowe turagutuma kujya kwicara mu ishuri ngo wige, ukajya kujya mu mageto y'abahungu. Yaranshutse ngo ngenda mbwire, birangira nyine bibaye, ariko nanjye ntabwo nabishaka. Nyine gushuka kuryamisha ko aribyo ndi kukubaza. Oya nyine nagiyeyo ibintu bimeze nk'amazi nyine nsanga nambaye ubusa mu cyumba. Ubwo nyine yarabiguhaye nyine iyo nda yimujyane. Wambabariye. Nta mbabazi, nta mbabazi ntazo. Nose ubu basi uragira ngo njye he? Ujye genda kuwa guteye iyo nda. Yabyanze. Yabyanze he? Hamagara iwanyu rero babwire ko yabyanze, iyo nda yaguteye ko yayihakanye. Basi bampamagariye. Bihamagarire. Are you playing? What type of playing? Uretse nyine ubihamagarire. Nta mwanya afite wo kuvuga amagambo menshi. Ntabwo nabahamagara pe, nawe urabizi. Niba utabahamagara remeza fone yanjye, niba utabahamagara genda nyine ubahamagarire ku waguteye iyo nda. Basi reka ninjire. Winjire ko utongera kwinjira hano. Mfate basi ni Ufate ibikisha genda ubifate ku waguteye iyo nda. Sawa chérie. Se kuje wambaye gutyo? Ariko ko mana yanjye, ntuzi ko se kuwa gatanu ari ukwambara uko ushaka? Njye ndava hano mpita nigira muri chambre. Yego mwana, amashoka ukaba wambaye ibintu bireshya gutya. Ariko buri wese afite uburenganzira bwo kwambara uko ashaka, ameze neza. Umva, uzi impamvu ngenje nambaye uniform? Umva, ka gahungu nshaka kugateza ibibazo. Ubwo ni wa muhungu. Sinabikubwiye inshuro nyinshi? Sinabikubujije? So ubimbuza nkande ko ngomba gukora ibintu binshimisha? Si umbwiye ko wakoze ibigushimisha? Okay, uraje ubone. Oh my God. Baby, chérie, gitunguru, tomati, kurangaza kutaje mu rugo se? Oya, nari mutegereje. Wari untegereje? Wari kuza mu rugo nyine karibu. Ni habi se? Wabonye ari habi? Tujye muri lodge se, tunywe akantu, tujya n'akandi. Ntabwo ari ngombwa ngo nagushaka. Wanshakaga? Nicyo mukundira. Ubundi igihe umwe n'umwana rimwe asigara nshaka wanshegeye umuhanda gwa chérie wanjye. Ntabwo ari ibyo ngibyo, baby. Bya bintu twakoze byabyaye ibindi. Twakoze byabyaye ibindi? Inzoga yabyaye indi se, ko ari inzoga twanywereye mu rugo? Utwite. Huh? Ntabwo ubyumva se? Kandi mvuze kuguha wabyumva vuba. Ngura vuga cyane ariko. Ndatwite. Nakumva. Huh? Ntabwo nuko nakumva, vuga cyane. Ndavuze ngo ndatwite. Nyine byara. Iyo umuntu atwite arabyara, umuryango ukaba mwinshi cyane. Ariko warasaze. Ndabyarira hehe se? Tugomba kubana. Tubana? Cyane cyane rwose. Cyajya kuvuga ko turi ikinatira, wasimbutse ikigo cy'ishuri, mvuga ati uje kunywa amazi wanjye ukanywa n'akantu, no kutwita no kubana. Ntabwo twakundanaga? Wambwiye ngo iki se tujya gukora biriya? None ubwo? None ubu muri aka kanya nibwo uvuze ngo byari imikino. Rero ibyari imikino byabaye sérieux ubu. Noneho ntabwo bikiri bya bindi, tugomba kubana, nta yindi decision. Ubwo uvuze ngo ntabwo usubira inyuma, ni Ntabwo aller. naje gutya nyine. Pas de retour. Gutya. Kansezera umunega twari turi kumwe, ndaje tujye twitahira mu rugo. Ndagukunda erega. Replay. Ya replay. Yine replay. Oh my God. Think say they white. You are bad guy. Ahangaha. Oya, uwo muginga mutwereke ari hehe? Ari hariya. Mutwika bahite bamufunga, ntazongera kugira undi mwana atera inda. Aba muri kino. Ifata umwana w'isugi w'umurokore ikamutera inda, bimeze ubundi ubwo bwo ni inzoka, ubwo izo rwamo buba bwiyemera. Ni hehe ari hehe? Aba muri uriya muryango. Umva rero. Uyu uriho rido. Yewe. Genda ukomange asohoke atanaducika. Genda. Wasanga aha. Umva, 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 garuka, nicyo natorejwe, bireke, genda byikurikiranira. Ngwino utwereke, ngwino aha. Simbona se n'ubundi uyu muhungu asanzwe ari ibintu. Muretse, muretse, babe tuvugane wowe. Mwebwe se muje gukora iki? Tuje gukora iki? Umuhungu rwateye umukobwa wacu, ugomba kubivuga neza ndetse. Ahubwo mwe mwaje gukora iki? Uyu mukobwa we wanyu se nawe bamuteye inda? Njye banyita Ngabo, nkaba ndi komanda wa sitasiyo ya Gihombo. We bakwita nde? Nitwa Sergeant Eric. Sergeant Eric? Eh. Kabuje gukora iki ahangaha rero sasa? Dore kari agakobwa ubona kariya k'ubujipo bugufi, aka kanyeshuri, ngo bagatendamo hano, umuhungu wo mu bamu hano ngo Hano hamuteye inda cyangwa umuntu wo muri wamuteye? Ni umuhungu ngo bita Murundi mu hano wamuteye inda. Uyu nguyu nyine muri kubona. Dore n'ungu bamuteye inda. Aha. Inda dore ngo ni Murundi. None se wowe ari he? Bafande bagiye kumureba. Bamurebe sha, bamurebe. Uriya warafungwa imyaka 25 ayirye. Abakobwa babiri bose batera inda, yabigize umwuga noneho. Kereka bamumaye nkamwica. Ndayaho y'umuhungu. Twakara nanjye kambaye magutiya y'intuza y'umukara. None se nawe ni Murundi wamuteye cyane, undi muhungu uba muri uriya muryango? Ndakurahiye ngo nagaho mukirwa mu ruti ngo udusatsi dusutse. Oya. Ukaraye munyatuye da. Ehehe, ko numva bikaze hasemane, kundeba nawe wazanye inda cyane, nawe barayiguteye. Nabizi ni ibyeri, ntabwo nazanye korobe nkeya. Bose gaho ruswa mwana. Wapi, ntabwo uri ukubera Umushahara umushahara ko sinaba nshanga nje gufata abantu bateye inda cyangwa kuvugana nabo mbere mu Umushahara se ko batawongereye, amafaranga wayakuye hehe? Ibyo byihorera, mukora murya, ntabwo mukora muzigama. Reka tuze kureba. Nazanye umugore ukora. Ukuntu bimeze rero, iyi mbwa yari itera abantu amada, babana abanyeshuri b'abangavu nk'abariya noneho. Ndebera, ni ukuri kw'Imana, kariya kana gatoya noneho. Kari nake, ariko kankwereke. Nawe ibyo bintu utajya kuzanamo n'ibyirari. Uretse katubikemura ibi ngibi. Muzana ahangaha tukamu. Ase abapolisi ko mo baratindara? Ubwo Muceceke, muceceke, akanama kabo ko katarangira. Muceceke tubanze tubereke. Mwe muretse gato, harya baguteye indobo byagenze ute? Bagushutse gute nyine? Yarambwiye nyine ngo ni ingenzi. Aho wivuga wirya, mvuga cyane ko baguteye inda se ubwo nuko. Yarambwiye nyine ngo ni ingenzi. Ako wivuga wirya mvuga cyane ko baguteye inda se, ubwo ni ukuba wari ukwiyongeza n'ubundi. Yarambwiye ngo ngende iwabo, noneho ama ibintu byari biri mu gacupa ndabinywa nyine, nuko mbyuka nambaye ubusa. Wowe? Vuga ariko nta gihunga ufite. Ngewe yari asanzwe akundana n'umushuti wanjye, ambwira yuko batagikundana. Umushuti wawe nuwe n'uyu? Uyu yari inshuti yanjye, ambwira yuko batagikundana, hanyuma Indaya ziragwira koko. Mbere na mbere se ubundi ufite imyaka ingahe? 17. 17? Wowe ufite ingahe? None afite imyaka 10. 16 wowe? Memuretse. Uwo muhungu afite imyaka? Memuretse. Gifite nka 40. Gifite nka 40. Memuretse ariko. Ariko ni nagikwira icyo gihugu mwakitunga. Mwabaye muretse ariko. Ahubwo. Mutuze. Ibyo ngibyo mubireke, rero tugomba kubikurikirana tukamushyira abishinzwe akari babikemura, turumvikana? Sha, ni sawa. Nibyo kabisa. Tugomba Bamuhane. Imyaka 25 agomba kuyirya mu buroko. Umva we, memuretse gato. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Oh my God. Shaka unsuhuze ko n'ubundi n'ubwa nyuma nsuhuje umuntu. Aho ugiye kujya hariyo abantu ukanaga inyamaswa zibayo. Hajya umugani w'icyundi bavuga ngo intabwe igwa yabwiwe uruko amaso atukuye, urawuzi? Ntawe nari nzi ariko ndawumenya kubera ko uwumbwiye, kandi na byiza ko unyigishije. Uwo mugani wari njye. Just play. Hajya imyenda ya siporo irakenewe cyangwa se tukubona muri kwikingira. N'akadobo ko gukarabiramo ahubwo. N'isabune n'akamatera ujyajya uraraho, kuko Mageragere hari uburiri bunini. Kano kanya bigiye kugenda gute? Mbabara ariko nkaza kwikosora. Ni pandagari igiye kuza kugutwara, nta kindi gikurikiyeho ubu ngubu. Pandagari. Njyane nje ubwenge mama yangu. Mwiriwe neza, nitwa Chanel, niba wakunze ino video kanda subscribe. Ciao ciao. Mwiriwe neza, nitwa Pascaline, niba wabonye ino video yacu ukaba wayikunze kanda subscribe. Ciao ciao. Hello guys, mmeze mute? Niba wakunze ino video kora subscribe. Thank you. Hello my people, nitwa Krista, nimba wakurikiranye ino video ukaba wayikunze kora subscribe. This is Ngaru Ingaro wagaragaje inganzo ngari muri bagaragaza umwaba akaganza bamugayaga bakamugambanira bakamugaragura mu maganga kabonenga bakiga bakazagaruka baje kumugabira. Kora subscribe kuri Murundi Skit niba kunze video kugira uzakomeze kubona izindi video zacu zagenda zikurikiraho. Ciao. Garutse nk'ibicu ni wa muhungu wanyu Murundi original special no plate gitira wa murugo bitagaragaza mu magana gomenya metisa metisa original. Niba wakunze video yacu twaguhaye ni gute se utadushigikira? Erega nuka umugome kuko kanda kariya kantu nta kintu urahomba, nta mafaranga biragutwara, nta megabyte yagutwara nk'izo wakoresheje urebe ino video. Kanda ukazogera ukanda ahantu hose kugira ngo ubashe kudukurikirana 5 kuri 5, niyo munga tugusaba.